Nararize ubundi sinjya ndira mu buzima bwanjye, ntabwo nkunda kurira kwa, ariko nararize, namubonye ntibanyuze nabi ngo ni ukwiyemera. Ni umwana udafite icyo abuze ku buryo utazi unereteresha kurera umwana wanjye. Hari amaboko meza ku buryo na bon support, ntabwo nta muntu wanga support, ariko ntabwo wanere tuvuga ngo urashaka gufasha umwana. Mfite crush. Ni ya yindi cyaje nigeze kumva uvuga. Iyi ryari. Ndabizi uko wabyibagiwe. Cyagiye. Aya. Arindi. Aya we, next. Ariko nyine umeze neza muri nomeze. Uyu meze neza. Wano meze nabi. Uyu meze neza. Meze neza. Urabyuka muri telefone ukabona bonjour baby. Bro, next. Basi yego cyangwa we. Next. Next. Yeah. Ngo gira icyo mubwira. Nde se. Next. Next nyine gira icyo. Next. Grace. Iki cyatuma ntabwo azabyara kwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu. Nzabyara mani, nkunda abana. Ukunda abana cyane. Ya, nkunda abana. Diyama akeneye musaza we, akeneye sister we, akeneye donc, akeneye abavandimwe. You know, nanjye nkeneye abana, nkeneye umuhungu, nkeneye umukobwa. Yes, ndi gukora cyane, ndashaka kwiyubaka ku buryo abana banjye nimara kugeraho numva hafatika, mbona hari icyo bateganyiriza kigaragara. Eh, muzumva nongeye gatsinze igitego. Eh, muri make wigeze ubwirwaho cyagusabwa ko wakuramo inda. Next. So dukurikiza ariko umeze neza cyane, ugiriye umucugezi by'itandukanye by'igihugu, abajya afungiye ruguru gasazo n'igihozonze ko umeze neza cyane, abahereye hanze y'igihugu na mwizere ko umunsi wanyu ukomeje kugenda ubamerera neza cyane. Nk'uko ubibona uyu munsi turi ahantu hatandukanye n'ahantu ubundi wagiye wadusangaga, ahantu hameze ukuntu muri studio, ariko umunsi turi ahantu heza mu gatebe keza, ni ya ntebe wicaramo bakavuga ngo umeze nk'uwageze iwabo. Ndi kumwe kubivuga byangora ni Young Grace, ibindi byo arije na bivuga nawe ugasanga tuyise dushwana, niwe tugiye kugana byinshi cyane byo bitandukanye abatari bamuherutse. Mbibuka dusa ko Young Grace ni umwe mu bantu bifite mu Rwanda bamaze gukora ibintu muri kino gihe, barimo gukora ibintu bigiye bitandukanye nka bitatu: kuba umunyamakuru, gukina filimi no kumara podcast. Niwe tugiye kubana umugero muzungu witwa Big Man kuri kamera ho Joshua Grace. Tangiye twakira. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Umeze neza. Meze neza ndashimye. Kuru, amakuru ni meza, ameze neza, ndi umumama wishimye. Ubona n'ukuntu ngana ndabyibishye. Ninjye kubaza, ni iyi ba. Ibanga nyine ni igikoma. Igikoma. Kitari cya kindi. Cyes, byose ndavanga. Ero vanga. Eh, fo. Muri karantene wabashije kubona igikoma. Eh, karantene byari kazimani. Ndavuga bya ari igikoma batangaga. Igikoma? Eh, ariko wese ko nibutse. Igikoma bahaye abahanzi baracyubonye. Igikoma? Eh. Bahaye abahanzi gusa. Ntabyo uzi? Abahanzi n'abanyamakuru. Hari uruganda rw'abageneye ifu igikoma. Nibyo ndimo kubaza. Wowe ntabwo wigeze ugira. Igikoma batangeze wose sinzi umuhanzi. Ndaza kuguha nimero y'umuntu wagitangaga agomba kuzanira icyawe. Kabisa, kubera ko arakuba kabiri kubera ko arambabaje. I'm joking. Eh. Yeah. Umeze ute noneho umwana ameze ate? Meze neza, umwana ameze neza, arimo gukura neza nta kibazo. Grace, hari akantu kamwe kajya kantungura ntarakibagirwa. Uri umwe mu bantu bakunda kwerekana isaha ya saa sita z'ijoro. Kubera iki? Ariko buri gihe werekanye saa sita z'ijoro. Njyewe uko uyipostinze mbere yo kubona saa sita, mbona profile y'umwana. Bira biterwa n'iki? Ufata screenshot yanuza ya muri fone. Hanyuma iyo saa sita zigeze zikunda kugera andi maso. Hanyuma mpita nshima Imana kubw'undi munsi impaye. Nicyo gituma 99% ku ijana ariko n'ifoto y'umwana, umwana uramukunda cyane akagaragaramo. Kubera iki utarahindura ndo bati mu saa sita reka nishyiremo cyangwa nshyiremo mama? Uyu mwana wanjye niwe muri screen. Yeah, muri wallpaper nyine ni diamant. Ndamukunda byo nta muntu utabizi cyane kandi ndetse efo nta namwitangira uriya. Aka kanya hantu umwana wawe ageze ahantu ho kwishimirwa umuntu wese n'umuntu udakunda abana yamubona ko bati yore iki bebe. Ariko mbere yuko hagera ari inzira ndende, ari inzira ndende biba byaraciyemo. Grace, niba ubyibuka neza utwite
hari amagambo menshi ugenda ubwirwa umuntu wese abwira gutya gutya na gutya niri nkiriye jambo wabwiwe ukumva nurira ko abajuta azapfuye bagiye uribwe n'umuntu tudashaka kumenya twebwe ku buryo nungu ujya wicara ukavuga ati iri jambo yambwiye ryari Nagize amahirwe n'umugisha mu rugendo rwanjye nabaye hafi y'abantu bankunda ku buryo nta bibi byinshi nigeze numva cyane ko nta nubwo nkunda gutinda ku kibi nakorewe ahubwo ntinda ku cyiza nakorewe so rero niba hari n'uwabinkoreye cyangwa wambwiye ikintu kibi n'ukuri ntabwo mbyibuka njye nibuka icyiza niyo kaba gatoya wankoreye kurenza ikibi kinini washobora kuba warankoreye So Grace igihe cyo kubyara kirageze ugiye kwa muganga ako kanya wiyumvaga gute nk'umuntu ukiri umukobwa ari kuvuga ati ngiye kumva I was like oh my god nayivugaga nyagasani mana yanjye ngiye kwibaruka abane nanjye umwe kwibaruka amahoro umwana muzima nanjye nsigara ndi muzima niryo nasengaga mu mutima wanjye urabyaye ako kanya bakweretse umwana niki cyahise kikubaho Mana we nararise ubundi sinjya ndira mu buzima bwanjye ntabwo nkunda kurira kwa ariko nararize namubonye ndavuga none se ngiye mu buzima busanzwe nakundaga abana n'umbonye wanjye ndavuga none se ni wanjye shyangwa ndi kurota ndakabona kakoga keje cyane kibisatsi noneho mwite nakundaga kurya urusenda rwinshi sibyo abantu bakambwira ngo kubera urusenda rwinshi urya uzabyara umwana utagira imisatsi uzabyara umwana utagira ingohe ariko njyewe nakunda ibintu bibi kubyakira niyo ubimpaye mbyeditinga nkabigira ibyiza nawe njye nzabyara umwana uri ku musatsi wa wundi n'usaguka ariko ntabonye mpita nishima kari akakobwa keza k'inzobe kitonda ndavuga mana yanjye izina ryawe niyo yabwo icyubahiro kuvuga agakobwa keza umpaye nahise nishima ndarira baragafata nyine abaganga bajya kurambika ba mama bari kumwe na ko nyine bankorera ibindi abaganga bakorera umubyeyi kugira ngo birangire neza nibyo akanya nkubajije ikintu cyakubayeho kiza mu buzima bwawe reka numve ko gihwanye n'icyo ndi gutekereza ikintu cyiza cyambaye mu buzima bwanjye ni uko nabyaye yafite umwana ndi umubyeyi nyine ni ukubera iki umugore wese iyo muganira ko bwati ngewe mbyara bwa mbere icyo kintu cyiza nzi cyambayeho mu buzima iya kubyara birashimisha cyane ni umunezero abamama nibo babyumva cyane donc abamama bari kureba iki kiganiro barabyumva turabyumva kimwe kubyara nyine nicyo kintu cya mbere sinzi kitabaho ku isi nyuma y'uko umaze kubyara ni nk'iyo surprise yakubaye kumukabonera gutunga yigukoreye n'umuntu dutatekereza ko yabigukorera hari byinshi ni ama surprise menshi cyane ko nagize ibihe byiza da nkumva ndi mu bantu ku isi bahembwe cyane nahembwe n'abantu benshi ibintu byinshi abantu benshi bangezeho banyeretse love banasapotinze byari byiza ukimara kubyara ndi umwe mu bantu babimenye kare kuko nana nagiye kubona ipostinze mpita mubaza ese bimeze gute tambwire gutya na gutya yahise aza kukureba nyeka nawe ko ari mu nshuti zawe za hafi ngira ngo ugire mu buzima nana ni umwe mu nshuti zanjye za hafi so papa w'umwana yakugezeho ryari nyuma yo kubyara nabyaye ariko kangaida nabyaye ariko mbere yangezeho muri weekend kubera ko afite akazi akora akamusaba kuba ari gukora buri munsi nyine yangezeho muri weekend aka kanya niki cyatuma ya Grace yabyara umwana wa kabiri niki cyatuma ntabwo azabyara wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu nzabyara amana nkunda abana nkunda abana diyama akeneye musaza we akeneye sister we akeneye donc akeneye abavandimwe nanjye nkeneye abana nkeneye umuhungu nkeneye umukobwa ndi gukora cyane ndashaka kwiyubaka ku buryo abana banjye nimara kugeraho numva hafatika mbona hari icyo mbateganyiriza kigaragara muzumva nongeye batsinze igitego muri make ntago ari uriya gusa twitegure yuko bishobora kuba ukomeye natuvuge 2023 mbese uratwite ntabwo nzi umwaka ariko ndabizi ko imana niyongera kumpa umugisha w'urubyaro kuko kubyara ni umugisha nimpa umugisha wo kubyara nzabyara abandi urateganya kuko wakomeza ukabyarana n'umugabo wa mbere izo ni gahunda z'imana aka kanya nta wundi uraza ngo avuga ati ndamusimbuye mfite crush
ni ya yindi cyaje nigeze kumva uvuga yee byari ndabize uko wabyibagiwe cyaje aya arindi aya we next ariko nyine umeze neza muri nomeze umeze neza none umeze nabi uyu umeze neza umeze neza urabyuka muri telefone ukabona bonjour baby bro next basi yego cyangwa we next next yeah ngo gira icyo mubwira inde se next next nyine gira icyo next so guys nyeka ko ni gihe abakobwa benshi bacamba nangira aho ngaho bivuga wenda nago na ngiye ngo nemere na sister gihe uciyemo yagiciyemo abahungu benshi bakunda kuza wenda ba bitwaje abana iyo sha umwana wenda namukunze nuko ku Imana ngiye na namwemera nuko rego umwana nta kibazo byintu byari bwa kuba ngo ubone abahungu baje bakubwira umwana eh nzenze ndamwemera zamurera icyambere umwana nago afite buri kimwe cyose ntago ari umwana ufite uri mu maboko meza ku buryo ntabo ntibanyuje nabi ngo nukwiyemera umwana udafite icyabuze ku buryo utazi uneretesha gukurira umwana wanjye ari maboko meza ku buryo support ntago nta muntu wanga support ariko ntago wanere tuvuga ngo urashaka gufasha umwana wanjye ko ntacyabuze wamufasha ahubwo nuza no kunereta uzazi unereta ku giti cyanjye no twivanga ku mwana wanjye kuko umwana wanjye ntacyabura nta kintu na kimwe abura ahubwo uzazi ubaza Grace ati tubijemo ariko umwana ntazamuvange mu ko ku mwana wanjye ameze neza hari maboko meza arakunzwe afite buri kimwe cyose akenera kugeza ubu kandi na nyagasana azakomeza kudufasha ashyiremo imigisha mu rugendo rwanjye nawe ntacyazabura rero ntabwo umwana ajye akeneye support iva ku basore bantereta nabyo n'ubyumva bitekezanga zagiye futisha bako ndabizi ibyo bintu bibaho ari igihe umuhungu agutereta ubundi umuhungu ushaka kugufatisha uri umusingo mato ahera ku mwana gukwiye ubundi umubyeyi akunda umuntu kundira umwana sibyo waba umuhungu waba umubyeyi waba iki umuntu wese ugukunda umwana nawe uramukunda niyo abahungu arije babazi ko arizo ntege nke zacu bakumva ko kuba uri singo nuzaza iturufu arayitwaza umwana wawe aze amukunda kugira ngo ujyemo neza yesu kumukunda ni bon abagomba gukundwa ariko nanone ntugire urwitwazo rwo kugira ngo uterete mama we runaka ino donc ikintu azaba cyose azakigire mu mugisha aho umuntu ukomeye muri cyo ariko ntago afite ikintu na twese zangavuga ngo ndashaka kuba uyu ngoyo icyo kubangamira kakanya ugiye kubona umwana waragikoze cyambangamira wenda tuvuge ugiye kubona wenda hisaba nawe umuraperikazi nonese ntago byambangamira nonese ko umuraperikazi ni bibi oya n'urugero nanze ni byiza yes na mushyigikira mana yanjye no kwa kunzi no kwandika imirongo najya mufasha tu muri stu najya mubwira no njya stu mpamagare nka mama ngo amayidi so ahangaha twicaye hariho akantu single mother vibes sibyo ni nkeka ko abantu bajya bakurikira youtube channel yawe ni ikiganiro watangije Grace iki kiganiro watangije kigaruka ku buzima umukobwa aca mu nyuma yo kubyara ariko ntabane n'umugabo akabakiri wabo Grace nyaka gutaciye mu buzima bubi kubirikiye wisemo gukora kintu kiganiro kandi akenshi ubuvuga ku bibazo bahura nabyo ku biki babura pampa z'umwana ibintu byose kubirikiye single mother vibe ni kiganiro ngirana n'aba mama aba single mothers dusangizanya experience y'urugendo twagize kugira ngo twinspire abana bato kubera ko mu rugendo haba harimo amahwa kugira ngo wa mwana muto uri kutureba yumve ibibi twahuye nabyo cyangwa abandi bahura nabyo kugira ngo bimwigishe yirinde ni mu rwego rwo kwirinda inda za hato na hato zitateganyijwe kubera ko izo nda ni ikibazo cyugarije igihugu cyacu aho abamama bari kuboneza urubyaro abana ahubwo tukongera imbyaro zitateganyijwe so ni muri urwo rwego rero nafashe initiative yo gukora iki kiganiro kugira ngo abo bana bato tujye tubasangiza experience bumve ko bigoye ari bibi donc harimo ibibi kugira ngo babyirinde ntibazace muri izo nzira noneho tukanaganira cyane tukanahumuriza uwabiciyemo ubirimo aka kanya kumva ko kuba byaye kuba twise umugabo akamutererana aricyo gihe cyo kwiyanga kumva ko ubuzima burangiye kandi aricyo gihe cyo gukora cyane kubera ko ufite icyo ukora cyangwa se abukorera so rero ni muri urwo rwego tuganira n'abamama bakuze bakatugira inama tuganira nk'aba single mothers tukagenda dusangizanya ama experience ubundi tugatuzaye dutumira none n'abapapa bari abagabo badutera inda bakatadutembereza turabakeneye muri single mother vibe kugira ngo nabo batubwire impamvu nyine nyuma yo kudutera inda batabimanukira turashaka kumenya eske
ni ikibazo cy'abakobwa ni ikibazo cy'abahungu kugira ngo nyine twese hamwe nitwumva side y'umukobwa tukuva na side y'umuhungu tuzamenya ikibazo kiri rero kugira ngo dukomire ibyo ya icyo kibazo ya icyo kibazo so akenshi hari igihe usanga mu nibanda mu bana b'i Kigali ariko ugasanga no ntabana bo mu cyaro no bahura n'ibibazo byinshi amaze kubyara yabuze n'isabune yo guha umwana yo koza umwana yabuze n'igikoma n'iki ikiganiro cyawe kimeze gute uzajya ugikore hano muri studio gusohoka ati ni hano cyangwa uzagera aho namana kugira ahandi mu turere mu mirenge hasi yarakoze cyane ni ikibazo cyiza ikiganiro nibwo kigitangira nta nubwo kimaze icyumweru gitangiye ubu ngubu twahereye ahangaha mu gihe ariko tufite na gahunda yo kumanuka mu byaro kuko usanga hari ibyo bibazo nabyo nkuko wari ubivuze bikomeye abana baremerewe bababaye kandi badafite ubushobozi ushobora gusanga ahuye n'icyo kibazo cyo kuba bamushuka akenshi noneho bari bo mu byaro banabashuka barabashuka baburiya batandukanye buriya izo stories ziba zitandukanye nubwo abantu baba bahuje statut kwa ariko ubusanga stories zitandukanye ariko wo mu byaro nyine akenshi barabashuka ushobora kubyara muri iyo situation bikamugora hanyuma yaburi iyo sabune yaburi icyo gikoma cyo kugira byibuze abona amashereka yonse agahura n'ikindi kigabo kikamushuka kikamushukisha sangayisha nka bibiri akongera akamukubita indi nda rero turashaka no kugera mu byaro tukabigisha hanyuma single mother vibe ni ikintu kizaguka in the mighty name of Jesus kikaguka ku buryo noneho tuzashyiraho no kujya dufasha abo bana badafite ubushobozi tugashaka ukuntu dufashanya nk'aba single mothers dufite group kuri ubu ngubu birimo abantu benshi batandukanye bafite ubushobozi butandukanye ku buryo tuzajya dushyira hamwe tugafasha bamwe na bamwe bagiye bakomerewe kuko nubwo twese turi abasingo mothers hari uburiye icyo gikoma nk'uko ubivuze akaburiyo pampa hari uyifite donc ntabwo twese tumeze kimwe niyo mpamvu tuzajya dufashanya kuko twese duhuje urugendo so hari imiryango imwe usanga yita kuri icyo kibazo ufite gahunda yo kuyegera ubwo bufasha uvuga ati wenda uyu munsi ndaturasa kujya mu karere ka Karongi ariko nitujya Karongi umurenge uyu n'uyu baraduha abakobwa babyariye mu rugo wenda tugire n'ikintu tubagenere kugifatika wenda ufite nk'indi sponsorship ifatika nini kugeza ubu tuzabyikorera hanyuma ariko nta muntu ubishoboza ibintu ari wenyine nyuma nibiba ngombwa tubona ko dukeneye indi support tuzegera ababishinzwe tubamurikire nyine uko proje yacu imeze niwumva bari interese bazadufasha gusa kuri ubu ngubu tugomba gutangira twaratangiye twenyine iyo uburyo umuntu amaze kubyara rero abantu benshi baba bazi ko ari ibintu bizahinduka usanga abantu bakobwa bamaze kubyara usanga ari uburyo baba bimereye nyine nta kintu akitaho yimereye ukuntu afata umwana gusa ni irihe banga wakoresheje ko nkeka ko n'umuntu bumuhuriye hari epfo mu muhanda udafite umwana yavuga ati dore Grace aracyari atazi ko nabyo ntabwo yabimenya njye narikunze mani ubundi naje gusanga nta muntu uzagukunda kurusha uko wikunda niyo mpamvu rero no muri single mother vibe tubiganiraho wowe ikunde kuko niwikunda iyo utikunze ugategereza ko hari umuntu ugukunda iyo akwanze nyine uhita ugwa hasi ariko iyo wikunze undi muntu akaza kugukunda it's okay niyo adahari nta kibazo nawe ubwawe urihagije mu kwikunda kandi nta muntu uzagukunda nk'uko wikunda njye ndikunda ibyo nkora nkunze umwana wanjye narikunze ndakora ntabwo kubyara nakoze kontrari y'ibyo abantu batekereza kumva ko iyo ubyaye uracupira njye ntabwo ugomba numva nakwaka kuri nzi ko nari imeze kandi birimo nuko ntaratangira siporo ubona nabyibushye ndi ikimama ariko wani siporo ndi kuki ushaka kurwanya kuba ikimama waretse ukaba ikimama uyu ndi ikimama sorry kuvuga gutyo mvugishe n'uzambi ariko hari ukuntu ubyibushye bidashimishije bitari sexy ya ni so Grace tugarutse gatoya mu muri kariya yo kuririmba iki kintu utazibagirwa cyakubabaje cyangwa ijambo cyakubabaje gishobora kuba warabwiwe uri muri studio warabwiwe n'umunyamakuru wenda umuhamagaye umwaka interview akavuga ati nkawe wenda se urasamure mu biki ntago wayibona niba rihari mva sinakubwiye cyagiye ngo nagujye nibuka ibintu bibi n'ubuzima bwanjye niba ari defo niba ari karite simbizi ntabwo njye nibuka ikintu kibi ushobora kunkorera ikintu kibi gikomeye pe cya kindi
unda takwibagirwa ngiye nkakibagirwa wankura kanu gato ukamana bombo y'ijana yangiye kugati hazabyibuka imyaka n'imyaka rero sinzi nago njya nibuka ibintu bifite urumwana mwiza merci so mu bwana bwawe ni cyo kintu ze wakoze mu rugo n'ubirindo birirwa bakubwira ati shako se kwakoze koko kabaranabyaye insolite nyine draw ya raho mwese nakaye imana nago ugeze iska bonjiska ntago nakunda ibintu by'amasikari cyane kugeza n'ubu ngubu harije ubwo nakoze iki meme sin ashana rumwe akoshana rakubagana ariko nago nkibuka kwa kuntu yuko rutuntu twinshi nago menya ko ako numura cyakubagana gakeye shano uko nyine nakuzemo gatoya bavuga ati nago nakubagana ngo nagiye makubagana ariko shanda kubagana I'm joking uje ndabizi kari gakeye ntago kabura kari mu maraso ya n'umuntu yo muri kumwe mu kamarana tuvuge nk'iminota 30 ahita abona ko arimo ka kantu gatoya ko gukubagana gusa ntago kabura tu ya ntago kabura so genere ubutumwa hari abantu bari bagutegereje cyane bavuga se young grace tubona postinga wenda umwana wanjye meze gutya turabyutse tugiye he gira icyo babwira ndetse sinzi ari nk'abantu badukurikiranye bafite ubuhamya nihe babicisha kugira ngo basubashe kubageraho cyangwa babashe kuvuga ikiri ku mutima wawe dufite Instagram yanjye yitwa Young Grace abayizera dufite Instagram ya Single Mother Vibe iriho nimero yacu ya WhatsApp bashaka kutwandikira bakatwa twavugana nyine uburyo duhura bakaduha ubuhamya cyangwa aho tubasanga bakadusangiza bimwe mu buhamya bishobora kubaka abandi cyangwa kubakomeza ikindi ya nimero irahari ya WhatsApp iri kuri bio ya Instagram ndetse no mu biganiro byacu iyo birangira tuyishyira kuri screen ngo agire icyo ubwira abafana bawe abafana wanjye ndabakunda kandi mbifuriza amahoro nyagasani ndabashishikariza no gukomeza kwirinda COVID-19 ikindi diamante yantumye ngo mwamamarize kuko ndi umukozi we diamante afite kampani yitwa diamante genics ikora ibintu bijyanye n'amafoto ifotora abana bato ifotora uduhinja abana bato abana bari mu nda bivuze ko nyine dufotora n'abamama batwite tudekora kuboneza urubyaro tukabyarabashe yes reka tubikore gutya ariko niyo baba ijana nta kintu babura babona kubera ko Imana irabakunda harya abuta ubudateganya kurenza ni bangahe ngiye mba numva nabyara udukobwa tubiri n'agahungu kamwe kubera icyo agahungu kabaye kamwe tungu turakubagana baranonka cyane yeye twayikise ko tuba twanyweye ibikoma byinshi tuba dufite amashereka menshi bagomba kunka bakamera neza ya kampani ikorera he mukora gute umuntu agushaka uramuhamagara akagusanga muri studio cyangwa aho gushakira hose wajyayo Diamant Genics kuri Gikondo ifite account yayo kuri Instagram hariho nimero ushobora kuduhamagaraho dufite studio y'amafoto soit biterwa n'amahitamo yawe soit ushobora gukora muri studio cyangwa ugakora hanze rero icyo uhisemo nicyo tugukorera kandi buri icyo ushaka cyose gifite igiciro cyabyo byose biri kuri Diamant Genics basura iyo account ya Instagram babasha kubona amakuru yose kandi ntabwo duhenda turahenda batugane rwose ndi umuntu mukuru ushaka amafoto ariko nkaba mvuga ati wateze imbere diamante ndahejwe aya nawe nta kibazo tugufata amafoto ariko by'umwihariko specialite yacu ni n'abana urabona se birimo kuvamo fosana wo dusura ariko ejo bundi naragahamagara nambwira ngo ngurire mu mafoto uri mu bike nanjye gufotora abana urumva tuba dufite ibiraka byinshi by'abana benshi ama anniversaire hari aho mba nagiye kudekora diamante 2030 oya 2040 asaba ameze neza yuko uri umwana arakanga asaba afunze azaba afunze fosana rero uwo mwana konte izakurana nawe donc azakura nyine urabona kwa kundi twege dufite eventa twasabaga itike wazaba ameze neza nzamubwira ati baby wandeme mvuze abamama abandi babyeyi bwo kuba watekereza ahazaza h'umwana wawe hari umuntu abikugiriyemo inama ugatekereza ukaje ryari kubatereka diamante mushingire kampani shani bazakubeshye nta mubyeyi udateganyiriza umwana we wenda njyewe namuteganyirije kubera ko ndi wenda aba namuteganyirije ibigaragara sibyo nubwo hari ibindi biba bitagaragara
hari ibivugwa n'ibitavugwa hari ibyo namuteganyirijemo nta gusangiza hari n'ibyo nagusangiza kugira ungane dufashanye kubiteza imbere rero uri mubyeyi wese hava akagera 99% kwijana bitewe n'ubushobozi bateganyiriza abana babo rero hari igihe biteganya mu ibanga cyangwa se ntubimenye ko yamuteganyije ko mutaganiye nyine nta mubyeyi udateganyiriza umwana niba zakubeshya ababyeyi bose tuzi ubwenge dukunda abana bacu tubifuriza ibyiza tubateganyiriza ibyiza yes ababyeyi turabona bakazi bro kabyo ndabizi kubera n'umubyeyi ashobora guteka nabibonaga kera ukabona mwana ujya ahantu hari umwana muto bagateka ibiryo ukabona pe bibaye nka bikeya bibaho ariko ugasanga niyo cyaba igitoki kimwe cyangwa ikirayi kimwe arahantu yagitsimbye ngo umwana aza gukanguka abone ibyo abonye urukundo rw'ababyeyi ako gira ijambo okay gira ijambo tubwira nka mama nk'umuntu w'umusore ufite mama niba ufite cyangwa ufite sister ufite kopine uzabyara abakobwa gira ijambo ha nka mama cyangwa ijambo ubwira abakobwa kuko turi abantu badasanzwe gira ijambo tubwira bro njewe icyo navuga ku ba mama n'abakobwa reka mvuge ku ba mama kuko niba bamaze kubyara ari uburyo baremwemo bitandukanye natwe twe tubona umwana yakuze yagiye ku ishuri kubita agenda ashaka ubitebuke ariko mama we abafite ikindi kintu arimo gucunga inyuma ye umwana agiye ku ishuri ajyanywe icyayi nagaruka ararya namara kurya aryame nabyuka arongera gukenera kurya ariko ngende agenda umusore umugabo ndagenda mpahe imiti ndabika aho ngaho byariye tugende mu muryame vuba muraba agaciro sinzi n'uburyo nabivuga nyine ntabwo nabasha kubivuga ufite nk'ijuru wari duha ku bwanjye ikibazo ntabwo ari abo mama bose ni bose bro kuko aragiye kugisima nta mubyeyi mu buhere bwabone ufata abana bakabafata nabi w'umumama kandi nta mubyeyi w'umumama mubi ahubwo abo bapapa ni benshi babi nubwo atari bose tugira abapapa beza tugira nawe papa babiri ariko nta mama ndabona mu mama muzarabona utita ku bana ku isi ntawe ndabona ashobora kutakwita akora ko ntaki utabana baba w'umwana ariko uzabaganirize wumve hari igihe usanga biterwa gusa nubwo bidakwiye ariko nyine nakubwiye na majorite 90% abamama bose ni beza wigeze ubwirwaho cyagusabwa ko wakuramo inda next ntabwo byabura nta mukobwa utajya ubura icyo kibazo ntabwo byabura pera bizi hari ubikugira kuko akwanga akwanze cyangwa se undi akabikubwira ko agukunze wenda nubwo aba ari bibi akakubwira semana ashobora kubikubwira azi ko wenda atari bibi wenda ari bibi akakubwira semana urabona akazi katagiye gupfa se akakubwira wakoze gutya kubyo tubyorera reka nkushimire kandi kuraje kuko iki kiganiro kizubaka imitima y'abantu benshi kizahindura hari n'abamama hari n'ababyeyi nabatekereje ndeke kuvuga ababyeyi abamama hari n'umuryango ubona ngo umwana wabo byaka avuga ati akwanuza bazabimenya turasebye mu muryango basereka tumwirukana agende nizereka ibyo bintu byose ugiye kubyigisha kabisa ibintu bigahinduka kandi nabarabaje mu batera inda igihe cyo babwira dusoza sha mwebwe mbafashe umva ndagusaba rero kumfatira mbabarira undemere ariko bro fate nk'akalink kanjye ugashyireho ugapininge muri comment kugira ngo buri wese abashe kureba iki kiganiro kuko akunda bizi gifite umumaro ku bantu benshi batandukanye kandi nakoze cyane ako ngako ndakakuremera aka kabiri ndi bukuremere aka kabiri ni akandi ako karahagije wakoze kunsura muri studio ya single mother vibe mwakoze cyane imana ikurinde namwe kurinde diamante umubwire ngo kurugejure amina yandamubwira